Abalevi igice cya 3. Ibitambo by'umusangiro. Umuntu natamba inka y'igitambo cy'umusangiro, yaba ikimasa cyangwa inyana, igomba kuba idafite inenge. Ajya yizana imbere y'ihema ry'ibonaniro. Azayirambike ikiganza ku mutwe, ayicire imbere y'ihema ry'ibonaniro, abatambyi bene Aroni baminjagira amaraso yayo ku mpande z'urutambiro. Kuri icyo gitambo cy'umusangiro, ajya akuraho urugimbu rwose rwo ku nyama zo mu nda, n'impyiko zombi n'urugimbu rwazo rwose, kimwe n'ityazo ry'umwijima, abiture Uhoraho ituro ritwikwa. Nuko abatambyi babitwikire ku rutambiro, hamwe n'igitambo gikongorwa n'umuriro, bibe ituro ritwikwa rifite impumuro ishimisha Uhoraho. Umuntu natambira Uhoraho intama cyangwa ihene y'igitambo cy'umusangiro, yaba isekurume cyangwa inyagazi, igomba kuba idafite inenge. Niba ari intama, ajya yizana imbere y'ihema ry'Uhoraho. Azarambike ikiganza ku mutwe wayo, ayicire imbere y'ihema ry'ibonaniro, abatambyi baminjagira amaraso yayo ku mpande z'urutambiro. Kuri icyo gitambo cy'umusangiro ajya akuraho urugimbu rwacyo, umurizo wayo awucire mu imerero ryawo, akureho n'urugimbu rwose rwo ku nyama zo mu nda, n'impyiko zombi n'urugimbu rwazo rwose n'ityazo ry'umwijima, abiture Uhoraho ituro ritwikwa. Nuko ibyo byo kurya umutambyi abitwikire ku rutambiro, bibe ituro ritwikirwa Uhoraho. Umuntu natamba ihene y'igitambo cy'umusangiro, ajya yizana imbere y'ihema ry'Uhoraho. Azarambike ikiganza ku mutwe wayo, ayicire imbere y'ihema ry'ibonaniro, abatambyi baminjagira amaraso yayo ku mpande z'urutambiro. Kuri icyo gitambo ajya akuraho urugimbu rwose rwo ku nyama zo mu nda, n'impyiko zombi n'urugimbu rwazo rwose n'ityazo ry'umwijima, abiture Uhoraho ituro ritwikwa. Nuko ibyo byo kurya umutambyi abitwikire ku rutambiro, bibe ituro ritwikirwa Uhoraho, rifite impumuro imushimisha. Urugimbu rwose ni urw'Uhoraho. Ntimukarye urugimbu cyangwa amaraso, iryo ni itegeko ridakuka. Muzarikurikize mwebwe n'abazabakomokaho, aho muzaba mutuye hose.